Once again, adults, Republik 3412. Bafuka kwa byose bafuka buri gihe uwakudutawe sinamubona nibudukudoko kwa rimumye nasaba kutasigera mbona ufite ubudangana ubwitonzi tandukanye n'abandi nsi kukugirya mu buzima n'insinzi udukundo rwawe rwangiza umusazi ni wowe nkunda nasigera maga ufite ubudanga bwose udabahiga mubade mwebose undi namba uno undutida amagedi n'amavino twahuje imitima tudasize imibiri undi ndakugira idari ry'umubiri sinifuzi no turi mari giya ados ushutse ko nkunda abandi bakobwa uriho goza sinaguhemukira nge nawe burundu baby girl nge nawe burundu maso y'inyana ndagukunda urabizi Kanyange karabo kanakama bukwe baby ubikora ute urukundo nkunda ko nakiguzirukira uburanga bwawe bwangiza umwana turi kumwe tuzaba nk'inyenyeri zo mu kirere uhora umurikira buri joro naguha iki uretse umutima naguhariye wowe mu muro yanjye ya buri gihe abantu urabizi kubaruta urabahiga narabaretse wampaye ibyawe kwiha wese naretse siga sindi crazy nkora romance nk'umwari nkawe ntamubura nagushutse ko nkunda abandi bakobwa uriho goza sinaguhemukira nge nawe burundu baby girl nge nawe burundu maso y'inyana yadebukuse kagatwarwa wankoda kumubiri nk'izihirwa iwowe utumanyirwa nkanezerwa nkufite nabwo nge nabihirwa bavuga ko abantu bahinduka ariko nge sinzigera nguhinduka data tuza duko mwambitse impeta nge nawe tuzabana akanamata ibyo batuvuga ibyo mbaho uri umugore nkaba umugabo tuzakabye inzozi za kera mu bwana ubwo wavugaga ngo turamatara n'inyenyeri zo mu kirere hagati yacu ko dufite ukuri isari yacu uwa babiri warasekaga nkafata amasaro kugeza n'ubu ingendo yawe n'igipimo mu mutima ukunda wakwamye bebe ja Republik nagushutse ko nkunda abandi bakobwa uriho goza sinaguhemukira nge nawe burundu baby girl nge nawe burundu maso y'inyana nagushutse ko nkunda abandi bakobwa uriho goza sinaguhemukira